Yes, nkuko muri kubibona abona abakinnyi 11 bagiye kubanzamo ku rwandwe equipe ya Apple Football Club ikina na equipe ya Lyon Sport. Umutoza Thierry Frangel akaba yahisemo kubahagarika muri ubwo buryo nkuko namwe muri kubibona aka kanya ngira ngo nuko bimeze. Nuko yapanze lineup ye muri rusangi hahindutsemo umuntu umwe muri lineup twababwiye ku munsi ejo. Birumvikana ni abakinnyi 11 ndetse n'abasimbura bagiye kwifashishwa kuri El Clasico cyangwa se kuri derby ikomeye cyane hano mu Rwanda n'umukino ubutegerejwe n'abantu benshi batandukanye by'umwihariko ingeri zose zifana Lyon Sport ndetse n'ekipe ya PSG Football Club abakunze umupira w'amaguru abasportif muri rusange bose n'umukino uba wabahagurukije aka kanya rero nkuko uri kubibona mwizamu ekipe ya Apple Football Club igiye gushyiramo Pavel Nzira ishyiremo Ishimwe Christian muri defense ndetse na Omborenga afite n'abakinnyi baza gukina inyuma bugarira muri rusange nijye na Crema ndetse na Nshimiyimana Yunus baraza guhagararana muri defense mu gihe hagati mu kibuga giye ko harimo abakinnyi batatu n'ubundi ni niyo mugabo Claude yaniwe na kapiteni yambaye nimero 3 Nshimiyimana Ismail Pichu yambaye nimero 19 Ruboneka Jean Bosco na kwitonda Rebecca yewe na Victor Mbaoma nibo bagiye kuba bataha izamu ndetse nibo bagiye kuba aribo bari gushaka ibitego mu izamu rya equipe ya Lyon Sport abasimbura nishimwe Pierre Ndashimiye Dedone Buregeya Prince Nibis Ramadan Gilbert Mugisha Rwabuhiyeme Praside Tadeo Ruanga Kategaya Elia ndetse na Mbonyo Mwami Taiba umutoza ni Thierry Christian Frangel nibo ahagaritse mu kibuga yira inapo mbere yuko umukino utangira urayibona gute ese yero inapiraza gukora iki muri game tugiye kuba tureba mu kanya gatoya cyane ku isaha y'9 ni derby muri South Africa imwe mu maderby akurikirwa cyane ndetse no mu maderby akomeye cyane nyuma ya derby ya Yanga Africa ndetse na Simba Sports Club niyo derby ihari muri South Africa twavuga ko ubu ngubu ari derby ikaze nitwa Jambe Mukamani Sports and Art TV ni lineup 11 bagiye kuba babanzamo kora subscribe kan like share na comment ubundi birusho kugenda biba uburyo gatanu tubane kenshi gashoboka ndetse uragire ibihe byiza enjoying your lineup ubundi mereze ibitekerezo mbere yuko umukino uza gutangira turebe uko biza kuba birangira komeza ugubwe neza ndetse unakurikira umukino wishimye witeguye amanota 3 ndetse n'insinzi yewe gikombe gira champion gishobora gutwarirwa kuri iyi game mukomeza mugire ibe byiza duhure mukanya gato.